Tibaza umupira ubisesengura neza iyo wakire zira comment wo byumva gute ni ikimenyetso cy'uko abareyo tutijanditse mu mwanda ahubwo dukora ibintu bya karite kabisa mambo jana nafashe decision ku kujyana mu mazi ariko harimo umukuru kurira mu ruhame sijya nagari cyane musire kambirye n'ubusabane nuko tester igiye kubirya mu kanya nuko ndi gutamira nagiye gutamirwa gutyo yego we ari gutamiye apeti mfite irangana ni apeti biramahira bedafite yambwiye uyu munsi urye nkuko ndi buryo nabuze foro nganje gira amahirwe impano y'Imana irasa bayita bedi abedi biramahire bamwita bedi abedi nabuze foro nganje ndavuga ni impano y'Imana byabuye ryanzwe nabubatse ariko riraza rikomeze kuruka bamwita abedi ujumbe wa shabiki wa timu ya APR oui kulikuwa na msemaji wa washabiki wa APR anawadanganya kila siku msemaji acha mambo ni msemaji wa barabarani sio msemaji hapa barabarani sio kweli tafuta msemaji mwingine msemaji wa kweli wewe unadanganya timu ya washabiki wa APR hii ni klabu kubwa ilikuwa na nguvu mingi klabu kubwa hayo spolo angalia hapa kubwa hii unaiona nashona nani zamani inaitwa Sizeburg ilitoka pale Ulaya hapa Ulaya inatoka Ulaya mwaka huyu klabu mkubwa tunaonesha kazi tutaonesha Club Giant ni mtu gani timu gani ni bosi Fredina Muhela Club Giant si mwenye maneno Club Giant si mwenye bala anaenda kubala bakasema hii ni Club Giant mimi nitakuwa Club Giant kwenye kiwanja wale wa APR walikuwa Club Giant pale kubala batanunua vitu vya mapombe bakimaliza kulewa bakadanganya watu hii ni Club Giant hii ni wakanini kama nyumbani Club Giant ya mwaka gani mwenye mdomo petia mwambie ule msemaji wa APR mwambie mimi sitakula kuku inaitwa Koloilo hii ni Koloilo hii ni Nyarwanda ndani ya mwili wangu kuku ya Rwanda hakuna Koloilo hakuna Koloilo zilikuwa pale Sholoonji kuku ya Rwanda hii ni kuku oji number 1 Rwanda kabisa acha shika hapa ushikie hii ni nini hii ni nguvu ya mtu atakula kuku ya Rwanda na ule msemaji nitakula muleti wa kuku ya Rwanda mayai akuja tuangalie akuja tuone akuja tusikie sio muleti wa kuku ya Koloilo Fredina ibintu byose uvuze yarageze no mu Kinyarwanda n'abatabyumva bavuga izi ni imbaraga z'umuntu urya inkoko y'Inyarwanda kanarya n'umureti w'amagi y'Inyarwanda izi ntago ari imbaraga z'umuntu urya inkoko y'inkorano Fredina naraye nkubonye mu biganiro no mu mugoroba APR itsinda ibitego 5 uri kubona uyu munsi umwanya wa mbere muri busubiza hari ikipe yicaje itakora imwe umwanya wa mbere APR ntiyemerewe kwicaza amabuno yombi ku mwanya wa mbere inabimenye ntiyemerewe kwicaza amabuno yombi ku ntebe y'umwanya wa mbere kuko ntibyemerewe cyane ntabwo byemewe ubushize ingoma nayihaye iminota 45 nayo ntiyarangiye uyu munsi nababwiye ngo pfa gushyiraho agatako kamwe wabaye amasaha angahe 12 naba menshi 12 nababwiye ngo baricaza agatako kamwe Fredina njyewe nkwemera nk'umusesenguzi mu gihe tumaze iminsi tuvugana iki gikombe cya shampiyona ntabwo ubona ko aricyo cyaba gikomeye mu bikombe byose byabayeho byakomejwe n'umwanda wa shampiyona yacu n'ibyakomejwe na ba nyiri shampiyona iyo bijya gukomeshwa na ba nyiri shampiyona twakabaye tubona Rutsiro itanga ubutabera nk'uko yabikoze i Kigali maci ibanza 0-0 maci yo kwishyura mu rugo iwawe igitego 5 wowe bayita maindi game oya buraya ni maindi game oya buraya nonse gutandaraza si uburaya wena ndabinjiranye mu kiganiro murimo ibintu rusanze muri mu kuganira urimo uravuga ari inama n'ihene ugiye utanga iki kwiwawe uko byagenda kose utanga intama ugatanga ihene kandi nawe nabwo ni impamvu afazari watanga n'isuku impamvu bikubwiye uko nguko hari ukuntu APR yitije umwanya ahubwo mwebwe mwarebye umupira cyangwa mwarebye komedi ni komedi reka mubwire isamo kuzana ingofero ya bikuzi nanjye nzakina komedi reka ibyo ubuze tugereke bibarize ku magambo y'umutoza Seninga Innocent wayumvise gira icyo ubiyavugaho
twebwe nanjye wenda nawe Nyanza ndabizi ko match yose duhura nayo apere bo yayiteguye kuba yayiteguye twebwe tuba turi tayari tukaza duhangana bene mu kintu utagaragara agaragara ariko Rayon Sports yakina bane bose twagiye tubagura ariko bagiye bigaragaza mu makipe yabo banyarike na Seninga mu ijambo byo Seninga yatangaje kandi koko birakwiye ariko shampiyona yacu imyaka tuyimazemo na Seninga imyaka yimazemo buri wese aramuzi amarangamutima ye arayazi arahagarukira niba bamuciyeho nuruca abana mushaka mbere Seninga niba ari miliyoni zingahe umwana yigeze ipantaro ya se agira ngo abaye umugabo wa mama we umwana yigeze ipantaro ya se agira ngo abaye umugabo wa mama we ariko akata kandi karakamira y'amavuga ikipe y'abanyarwanda bude ho nireyo sibyo nireyo ukubanga kamubwire ikipe bita ngo manganye nabyo ni Rayon Sports sibyo izahangana mu kagari mu mudugudu no mwisi niba yatangaje amagambo nkariya n'abareyo ubwanyu mwajyaga muvuga ko Marine nayo ari nk'ishami rya pe Seninga Innocent akaba yatangaje amagambo nkariya ntabwo mubifata ko APR yikomereza wanya okay ubwo reka manze nkwereke Marine igiye kumanuka APR ashaka igikombe kandi kumuganiza imeze n'izindi imwe niba ari irindi ari ukugira ngo imanuke federasiyo niko nabo bazi ko ari byizakora mu Rwanda hayo n'ubu federasiyo bashakaga mu magare bashakaga mu magare Marine na APR bashakaga mu magare